Ndi Papa Sava. Marigari, ubi isombe ntiyanuze. Ako jiwa kunesha umutwe koko ndimbe. Aho subwaretse kwirwarisha bigeze aho ngaho ukambwira. Ubuse ako seremere ndebera nimba bu. Nkabona uvuga ngo nta biryo ushaka ubu nge urabona indi itafatanye n'umugongo wirwarisha gusa ese ubundi ubundi mbere y'uko urwariye ujya guhamagara bene wanyuka bakabanza bakaza bakajya bakora ibingibi wagiye kurwara mbere utabanje kubahamagara ufite bene wanyu bakeya ubu ntabwo warabahamagaye bakaza hanyuma ugatangira kurwara bahari iyi mirimo bakajya bayikora bene murango Papa Sava turaho se turi he yubona umuntu ageze isaha nta kintu arashyira munsi wiki ariko wa mugabo we ninda yawe byagenze bite ntiwambwira utumurwaye ameza arya marigari uraho ugera kuki ariko se Papa Sava agera kuki ku ubungumba namuhendahenze samuhendahenda ntigira icyo ufata akananira igikomo ngo ntacyo ashaka ibyo kujya ngo ntabyo ashaka ngo iki nta kintu na kimwe ashaka ubu nanjye dore ubu ngubu urabona ndi buryo ryari reba inzara ukuntu inzara yanyishe inda yafatanye n'umugongo ahubwo se imiti yayinyoye imiti yo yayinyweye icyo ata icyashize ni igikomo ariko se ndimba iyo nda yawe washyize imbere urashyira inda imbere aho kugira ngo ubanze urebe uko umurwayi ameze ariko se Papa Savinda ko navutse nkayisanga imbere inda ko itigeze ijya inyuma uko ngenda nkuru igakomeza ikaza imbere iby'inda ubwo ngubwo nabyo urumva kandi nabyo wabindenganyiriza yego nyagasani ese iyo mbabura yamaye imbabura se imbabura nayicanye ndimba none se ushatse kumbwira ngo iyi myambi yose niyo wacanishaga imbabura ndimba ikibiriti cya mbere cyashize ayiwe mama se ikindi cyo ntihasigayemo imyambi itatu yonyine ariko se ndimba wowe ko nta n'ikigenda cyawe ninde muntu wakubwiye ko bacana imbabura gutya urabanza ugashaka uduti dutoya nk'imikongoza urabona ugashyira hejuru akaba ari twucaniraho noneho utwucaniyeho akaba ari two twatse amakaraka ariko uzi ko ari byo uzi ko ni uko byanciyeho rewe uzi ko nari nabyibagiwe ndabizi daretse kwiyemera oya ndabizi urabizi sumari bibiriti bibiri ni uko byanciyeho kubera ko nari ndimo no gusekura ariko ngo burimo kubeshya ndi ndabizi nyine ko ari ugufata udutugashyiraho banyirwa nuko nari ndimo gusekura izo yanciyeho uzi ndimba uzi ko ibintu bimbiza bimpa agatekerezo uzi ko mise nshaka kugira icyo nkubazara imbaza ndagusubiza simari ako uzi ko ari byo niko ndebye iyi mbabura n'aya makaro ukuntu itatse ndeba iriya myambi yose wacanye ndeba ukuntu wamaze ikibiriti hanyuma hakaba hasigayemo imyambi ingahe itatu ndavuga ntireka nkubaza ni ikihe se mbaza ndakigusubiza niko ndimba ugerageje kumbwira neza uko wavutse kuvuka ko nyine barakubyaye barakurera iminsi ya mbere oya nari n'umwana uzi ubwenge hanyuma se mu mabyiruka yawe no mu gihe cy'ubugimbi
kugeza ubu kugeza ubu ngubu ndimba nago wakuze urinya kugasoze ariko se ngaho nyumvira ariko se nkubwo ngubwo ibyo bintu buzanye ibyo kunya kugasoze kandi ubizanye gute ibyo kunya kugasoze subwo ngubwo ko hari kera hari kera ariko umuntu wakuze arinya kugasoze ntagashobora gucana imbabura ngo yake no muziko miragura ntushaka gufatira ariko subwo ngubwo kunya kugasoze ibintu byo mu bwana wabizana cyane cyane ko icyo giye nta nimbabura zanabagaho ariko nobu nsingushira makengura bikora aya nabyo arebo umuntu w'umugabo nkawungana gutya wabaza Margaret Margaret ase murajyana iyo ujyanya ko kabona mu gihuru ariko reba irebe ndimba ati nakabona kugasoze niyi mvuriko urebe umwandu bawohereje mu mugezi merezi yosombe ndebe ukwese waretse waretse kuza ku so ni sombe ndebe cyangwa ahubwo no gushaka kunserereza pa rechariyo yehe ndimba tara woka byara we mama musakuza ndimba urabone atari isombe niko ndimba nese isombe ko yapfubye ubundi uracana imbabura yo kugira gute yapfubye se none sipfubuke izo murayirya ari igikatsi ipfubuke ite se papa sava kupfubuka ndimba reka nkubwire rero mena ni mama ya muntu kose ni wibesha mukayiteka irabahitana nonese wayipfubura bate ndakubwiza ukuri muranya yororoshyo muracaho byamararya ntacyo bikivuze urashaka kuyipfubura niba ari kuyipfubura rero biragusaba amaboko kuyipfubura biragusaba amaboko rwose amaboko se sinya afite ahubwo mbwira bayipfubura bate kugira ngo yipfubure ibyo wegeresha ngo urayafite yapfubye se utayafite shaka amabuyaya abiri uyasekurane n'isombe amabuye abiri ya radio se cyangwa amabuye asanzwe abiri meza ushyiremo usekurane n'ibyo nkubwira bigusaba amaboko amabuye abiri ya amabuye abiri reba kuri hariya aringaniye amabuye abiri uzana ushyiremo usekurane re abiri katurebe ushyiremo usekurane have ariko mugabo ariko ndimba sinumbwiye ngo nshyiremo amabuye abiri gusa uruzuye none se iryo takugiye gushyiramo ni tungurusumu n'ibirongo ugiye kugira ngo uyisekurane ako ugira ubwenge koko se ko ari umbwiye ngo nzana amabuye abiri y'amasarakaye ariko wagombaga kuyaronga nyine none se murarya isombe y'umucanga ako ugira ubwe ako uyu ni umugabo mbonya cyangwa nakumira umugore yashatse akubwiye ngo uzana amabuye oye ko wari ubimbwiye pasava ariko se ubundi ndimba kuvuze ko wakuzuza ubwenge ubundi ubwenge wari uzu buriya buri mu ruhe rwego ku buryo wumva amabuye bari buyasekurane n'isombe hanyuma akaba ari bw'inoga nk'ubwo bwenge no ndimba ati mwakwiza uturimo ndimba ati ubu korona ntabwo yaberetse ko ushobora kumara ukwezi abiri atatu wari ufite umugore n'abana bose baragiye ukamara ayo mezi atatu ba mu nzu wenyine ababa i Kigali alimentation zarafunze resitora zarafunze inaho utudukuru twarafunze no mu murima hari n'igihe utemerewe kugeramo kandi ufite sitoke mu nzu ese ngo baze ndimba ko nta karimo na kamwe uba wiga ibyo bishyimbo wajya ubiguguna bubeba wajya ubimira bunguriye wajya ubigenza ute mwakwiza uturimo koko ute sinamesa ute sinatunganya umwana ute sinateka ute sinakoza imbabura uturimo twibanze nawe wakwikorera bibaye ngombwa ko hari aho ugiye utwize byagutwara iki ate nararongoye sinamesa utwenda sinateka sinatunganya umwana ngaho rongora noneho bise kuri isombe intoki rongora bicana imbabura bayi nkaho undi basigiye umwana w'imyaka w'amezi atandatu batuze kugira icyo umuha yabona rize akamupfunyika imyumbati n'izo n'amandazi bamubaza ati none ko ntazi guteka amata nta soni mwakwiza uturimo ese wiriwe wowe ariko nkawe ngo warukiriye koko utunganya ko nasize ibintu byose watetse birangiye nkavuga ni ngwino tugende umwanya amazanga wakoraga iki Margaret, urumva umeze ute wameze ate surabona atarembye sibyo ko rwajwe nta nawe
umugongo wagudutse mu mutwe wagira ngo harimo ingoma urwangurwaje na ntawe none so barwanjwe n'iki si ntawe nyine n'eso gira ibyo gira nawe hanyuma ubuwe ntiyakihangana akagira ibyo akora gira ibyo gira hanyuma tuwite ku murwayi tugende eta ku murwayi hanyuma tuzamuka urumva ngusigana ariko se papa Sava ubwo ngubwo mama Sava ntiwagenda ukabumusize wenda ntiyasigara nyigisha wenda ntiyagenda amaze kunyigisha kandi kagenda mbimenye ngweke ariko mama Sava umwarimu wandimbate arewe nagira ibyo agira vuba none anga tuzamukane ntago namuse eh Nisubusi na kupanza nita kumurugwa inaza kuza nyuma koko. Namara wa o ya nani. Hansenyate. Hansenyate wa ndi imbati. Umbanda kuki yengo jiribjujira tuzabu kane sehasiga.